Murakoze cyane kuntumira mbere na mbere kuza kubaganiriza. Ni ubwa mbere ngiye kuganira namwe. Murakoze kandi kubera ko muri iki kiganiro hari buzemo n'umwanya wo kurushaho kumva icyo twahamagariwe twese. Hanyuma nkaba nibwira ko nyine muri iki kiganiro tugiye kujyana n'igitabo cy'ibyahishuwe. Roho Mutagatifu ari bumurikire kugira ngo amagambo tugiye kuvugaho ataza kuba amagambo y'umuntu, ahubwo bibe nyine roho w'Imana ubwe uzaba uri kutuganiriza. Mwagize icyifuzo cyo kuganira ku gitabo cy'ibyahishuwe. Nagumye kwibaza impamvu aricyo mushaka ko tuganiraho, ariko icyo gitabo nza gusanga kuva na kera na kare hose gitera amatsiko, cyane cyane ko buri wese agitwara uko abonye, noneho bigatuma bamwe bashobora kujijwa kuko batari kubona mu by'ukuri icyerekezo. Igitabo cy'ibyahishuwe rero buriya cyagiye giteza cyensipira abantu benshi, kigatuma wenda batekereza ku buryo bunyuranye. Ariko iyo bavuze muri mu busanzwe ngo ni apocalypse, mu busanzwe umuntu ahita yumva ikintu cya catastrophe, ukumva ishiraniro, ukumva intambara, ukumva ibyorezo, ukumva imidugararo, ukumva inzara, ukumva nyine ishiraniro muri make. Byagiye bituma rero mu mateka y'isi abantu bamwe na bamwe bitwaza ibyo bintu, bakumva ko apocalypse bivuga igitabo kiduhishurira ishira ry'isi, turi bubone ko atari byo. Mu babaye ibyamamare cyane mu mwaka w'igihumbi, unagira ngo nibutse mu mateka asanzwe uburyo twagiye tubifata. Mu mwaka w'igihumbi abantu bumvaga isi irangira muri uwo mwaka. Tuzi neza ko mu mateka hakurikiyeho inzara ikomeye, kuko abantu bari banze gukora bibwira ko igihumbi kidashobora kwinjiramo isi ikiriho, ku isi izaba yarangiye. Birashira, apocalypse bari bumvishe ko ari igihumbi, millennialisme irahita isi itarangiye. Mu mwaka w'igihumbi 1533 umwigisha w'umuanabatiste, idini rya Anabatiste murarizi rikomoka mu Budage, ariko rifite amashami muri Amerika na muri Canada barahari. Umwigisha wabo rero umwe aravuga ati muri uwo mwaka isi igomba kurangira. Nyuma yaje kugwa mu buroko, isi itarangiye. Mu mwaka wakurikiyeho undi mwigisha w'umumetodiste warazwi cyane, William Miller w'umunyamerika, 1843, nawe atangira kwigisha rwose asobanura ukuntu isi izarangira ku itariki ya 3 z'ukwa 4 y'uwo mwaka. Bucya ati ni ya 7 ntibyaba, bucya ati 22 nabyo ntibyaba, nawe apfa isi itarangiye, kandi bose bagendera ku mibare yo muri apocalypse. Tuzi ko abanze gukurikira nako abacitse intege bengi babahise babyita ngo ni big deception, donc grande deception, kuko isi nyine itarangiye kandi bo bumvaga babyiteguye. Ababonye rero bitabaye icyo gihe nibo bahindutse abadventiste, advent, bakumva ko ikibashishikaje mu by'ukuri ari ukuza kwa Yezu, kugaruka kwa Yezu muri iyi si. Abadive rero bashyiraho amatariki menshi, murabizi yuko isi izarangira, bigahita ntibigire icyo bitanga. Muri 1910 yahatambuka komete ya Halley, bituma benshi bashyuha bati isi irashize, birarangiye, ifite umwotsi. Icyo gihe nabwo isi ntiyarangira. Bukeye haduka ba Yehova, baza mu bintu byabo ngo na Armageddon. Iyo ntambara yagombaga kubaho, isi ikarangira muri 1914. Iyo si ntiyarangira icyo gihe, nubwo habaye ibintu bikomeye hafi yacu. Turabyibuka mu mwaka w'ibihumbi 2000 bijya gutangira, baravuga bati 2000 byo hazaba ibintu bya catastrophe biteye ubwoba, ndetse na za electronique na biki byose bizakubitana. 2000 bizaba kavuyo, isi izaba irangiye. 2000 byarabaye, birahita, isi ntiyarangira uko bayitekerezaga. Ubu rero ibigezweho kuri apocalypse ni ibingibi bya coronavirus, ni ibingibi by'urukingo. Ni ukuvuga ngo buri gihe
apokaribusi igenda ituma abantu bamwe bashyuha imitwe bagatekereza ko nyine ari igihe cy'ishira ry'isi, ariko ubwo mvuze muri make igihe cyose hagiye habaho ibintu byo kuvuga ngo apokaribusi. Noneho bikaba nk'aho ari sinonime yo gutera ubwoba, sinonime yo guhagarika umutima, sinonime yo kurangira kwa byose. Noneho abantu rero bashyushya imitwe bakagendera kuri iyo ngingo. Burya muri ubu buzima hari ubuhanuzi buri ubwoko bubiri. Hari abahanura ibyiza, amahoro, umutuzo, kwizera, kwiringira. Hakaba n'abahanura nyine bavuga ibyishiraniro nyine. Ibi ngibyo ni ibintu bisanzwe kandi bisa nk'aho bizahoraho. Apokaribusi rero ntabwo ari icyo ngicyo. Apokaribusi ntabwo ari ukutubwira ngo isi irarangiye birashize, ahubwo apokaribusi ni igitabo cy'ukwizera. Apokaribusi ni igitabo cy'ukwizera. Apokaribusi ni igitabo kitubwira ko muri iyi si hari intambara hagati y'icyiza n'ikibi, intambara hagati y'ikinyoma n'ukuri, intambara hagati y'ibihangange bigenga isi n'abaciye bugufi bashaka kugengwa n'urukundo, intambara hagati y'abashaka gutsindagira abandi n'abashaka kwigenga. Ariko apokaribusi ikatubwira ngo nubwo Sekibi n'ingabo ze, ibyo byose maze kuvuga, yakoresha imbaraga zose zishoboka, nyamara amaherezo umutsindo uri muri ntama w'Imana. Kuvuga ngo umutsindo uri mu baciye bugufi, umutsindo uri mu bamaniwe urukundo. Ruratinda ariko amaherezo rugatsinda, kabone n'ubwo ikibi gikoresha imbaraga zitagira ingano. Icyo ni cyo apokaribusi, nacyo tuzareba, kuko nitubireba no munsi ntago byashoboka. Tuzareba ukuntu apokaribusi buriya yanditse ku buryo bumeze nka cyclique, bimeze nk'indodo zigenda zinyuranamo, hagatangira hakubwira bati dore imbaraga z'Imana uko zingana. Nicyo kintu cya mbere kibanza buri gihe muri buri cycle bitangiye, dore imbaraga z'Imana uko zingana. None bakwereka ukuntu Sekibi agaragaza ko afite imbaraga nyinshi mu buryo bwose akoresha, mu bisimba akoresha, mu binyamaswa akoresha, mu mabara akoresha. Ariko iyo cycle ikarangira bagaragaza ko hatsinda n'ubundi wa wundi ufite imbaraga ziruta izo tubona zo muri iyi si. Ni igitabo rero cy'ukwizera, cyagiye gituma abantu benshi bagira inspiration cyangwa se bafashwa no kumva nyine ko Imana ariyo nyir'umutsindo. Buriya rero apokaribusi yakomotse ku buhanuzi. Yamubwire ko muri Bibiliya hari igitabo kimwe gifite izina rya apokaribusi, ariko burya niyo mpamvu bongeraho apokaribusi ya Yohani, kuko muri Bibiliya hari ibitabo byinshi n'abandi ni apokaribusi, ni apokaributike. Apokaribusi mu magambo asanzwe, apokaributeyine, bivuga gukuraho umwambaro utwikiriye. Gukuraho umwambaro utwikiriye kugira ngo ushobore kubona igihishe imbere. Buriya mu Bugereki ijambo apokaribusi niryo bakoreshaga nko ku mugeni. Umunsi w'ubukwe umugeni aratwikiriye mu maso, ntawe ushobora kumubona. Igihe kikaza kugera umukwe agatwikura wa mwambaro kugira ngo abantu bose bashobore kubona igihishe imbere aho ngaho. Ni ukuvuga ngo natwe niba tuzirikana kuri apokaribusi, twumve ko hari umwambaro utwikiriye tugomba gukuraho, tumurikiye na Roho Mutagatifu, tugashobora kwinjira mu kuri nyako uwo mwambaro ushushanya. Ubwo ndacyari muri introduction yarizo nibugume muno munsi, kuko iyo umaze kumva ko apokaribusi ari umwambaro utwikiriye ugomba gukuraho kugira ngo ushobore kubona isura nyayo y'ukuri, bikumvisha ko burya bwose apokaribusi ntabwo ari yo kudutera ubwoba, hoye, ahubwo niyo kugira ngo dushobore gucengera uko kuri. Nitumara kwinjira muri aho ngaho kuri guherereye, dushobore kumenya ibyo bihishe, noneho bidutera ibyishimo byo kumva ko ufite umutsindo
atari uwo tubona, ko ahubwo ufite umutsindo ari nyine uko nabivuze mu kanya ntama w'Imana, ukuvuga ugaragara ko nta mbaraga afite kandi nyamara afite nyinshi cyane. Rero ndagira ngo mvuge kuri Apocalypse muri Bibiliya. Ngombwa cyane kumva ko ari igitabo gisanzwe cyo muri Bibiliya. Tukiyibutsa ko Bibiliya icyabanje kubaho si Bibiliya, habanje kubaho umuryango w'Imana. Uburyo umuryango w'Imana urimo igihe kiragera barabyandika, Isezerano rya kera. Iby'umuryango w'Imana Kiliziya ya Kristo yabayemo igihe kirekire, igihe cyarageze nabwo batangira kubyandika bihereye ku mabaruwa ya Paulo Mutagatifu. Bikumvikana rero ko muri Bibiliya nyine hari uburyo bwinshi cyane bw'imyandikire. Yunti cyane bw'imyandikire, hari imyandikire ku buryo bw'amateka, hari imyandikire ku buryo bw'amategeko, hari imyandikire ku buryo bw'ibisigo, murabona nka za Zaburi n'ibindi bisigo biri mu gitabo gitagatifu. Hari imyandikire ku buryo bw'imigani, urabona nk'imigani ya Yezu. Hari imyandikire ku buryo bw'ibigereranyo, hari imyandikire ku buryo bw'ubuhanuzi, ariko hakaba n'imyandikire no ku buryo bwo guhishura. Niho rero turi kuganisha muri iki kiganiro cyacu. Guhishura ni uburyo bw'imyandikire. Uko umuhanuzi avuga ati ngende kuvuga mu izina ry'Imana uko bimeze, ariko umuhanuzi akomeza abantu, ariko ntababwira igihe, ntababwira ngo igihe cyageze kugira ngo bigende bikina gutyo. Umuhanuzi arahanura akavuga ati hazabaho, ariko noneho uburyo bwo guhishura bwo ni ukuvuga ngo igihe cyageze, nyabune dore nimuhaguruke cyangwa se nimwitegure. Icyo nicyo nabaho nk'icyambere, ko ari uburyo bw'imyandikire. Tubifate nk'uburyo bw'imyandikire, biraza gutuma mu gucengera muri iyo myandikire dushobora kumva icyo umwanditsi yari agamije kutugezaho. Kuko burya Bibiliya iyo uyisoma, agace kose wasoma, ujye wishyira mu mutwe ibintu bitatu by'ingenzi. Aho wasoma hose, n'ahandi ubona utumva cyangwa biteye ubwoba, wishyire mu mutwe ibintu bitatu by'ingenzi. Icya mbere ni ukuvuga ngo iki gitabo mfashe mu ntoki ni ijambo ry'Imana. Biri gusaba nyine mbere na mbere kubanza kwemera ko icyo gitabo ufashe mu ntoki ari ijambo ry'Imana. Undi ashobora gusoma Bibiliya nk'usoma Roma, nk'usoma cyangwa se igitabo cy'amateka, igitabo cy'ibiki n'ibiki. Uwo nguwo ni uburyo bwo gusoma ariko butari imyumvire ya Bibiliya. Azamenya amateka wenda yanditsemo n'ibyanditswemo, ariko ntazigera yumva ko ari Imana iri kumuganiriza. Bivuga ngo ni ijambo ry'Imana yayihumekeye mu muryango wayo Isirayeli, yihumekera mu ntangiriro za Kiliziya ku ntumwa. Igihe kiragera Kiliziya yemeza ko ibitabo byanditswe kugeza ku mwaka w'100 nyuma ya Yezu Kristo ari byo bigiye kwitwa livre inspiré, ibyo bise canonique, ibyo bitabo byemewe nka Bibiliya. None babanje gukura nk'ibindi byinshi, ntabwo njya mu mateka y'imyandikire kuko byafata ibindi biganiro byinshi. Icyo ni icya mbere, kumva ko ni ijambo ry'Imana. Imana ivuga igamije kuganira natwe, ntabwo Imana ivuga yivugisha. Kuko Imana nyine ni ijambo. Niba ari ijambo igomba nyine gukominika. Imana ivuga igamije kuganira natwe, ivuga ifite icyo ishaka kutugezaho. Niba Imana ifite icyo ishaka kutugezaho, ni ukuvuga ngo burya bose, iyo ni ingingo ya kabiri, abantu yabwiraga igihe ibyo tubona byanditswe byandikiwe, ibyo burya bwose barabyumvaga, hari ubutumwa bumvise. Icyo gihe byandikwa hari ubutumwa bumvise. Ibitabo byo mu ntangiriro, ibitabo by'ivuguramategeko, ibitabo by'abahanuzi, ibitabo by'abacamanza, ibitabo by'amateka, ibitabo by'ubuhanga. Biriya bitabo igihe byandikiwe, ababwirwaga bumvaga ubutumwa bari kubwirwa, bafite ukuntu babwumva muri icyo gihe cyabo. Ingingo ya gatatu ni ukuvuga ngo nanjye uyu munsi uri gusoma iri jambo ry'Imana, byanze bikunze hari ikintu Imana yifuza kumbwira. Si ukuvuga ngo iri jambo namaze kurisoma nararyumvise, oya, ahubwo buri munsi
byose mu ijambo ry'Imana ni igitangaza ukuntu Imana Roho Mutagatifu akumurikira akagenda kwereka ibintu bishya utatekereza kugeza muri iryo jambo kandi uhora urisoma wenda buri gihe. Niyo mpamvu rero intambwe ya mbere ugomba gutera no gusoma Bibiliya ukayizenguruka yose ukayumva ukayigira igitabo cyawe. Izo nyungu uko ari 3, kumva ko ari ijambo ry'Imana, kumva ko iryo Imana yaribwiye abantu mu gihe cyabo, kumva ko Imana iri kumbwira uno munsi jewe nk'umuntu cyangwa jewe nka communauté, jewe nka kiliziya, ni ngombwa cyane kugira ngo n'ibyahishuwe tubifate muri uwo murongo. Ibyahishuwe ntitugomba kumva ko hari ikintu kidasanzwe kigiye kuba, oya. Ibyahishuwe tugomba kumva ko ni ijambo ry'Imana, igihe Imana yarivugaga yakoresha Danieli, yakoresha Yohani, yakoresha uwiswe Yobu, icyo gihe cyose uwo ngo yabwiraga icyo gihe yumvaga Imana iri kumubwira. Ariko noneho natwe uno munsi Imana ifite icyo ishaka kutubwira, niba usoma iryo jambo ry'Imana ukumva ko ari Imana iri kukuganiriza. Uko abantu benshi aho barahatakara, kajya nko mu misa bagasoma ijambo ry'Imana agataha nta butumwa yumvise. Iyo naho padiri atakwigisha wagombye gutaha ari ubutumwa we watahanye, kuko iyo riri gusomwa wateze amatwi hari ijambo rikurasa, hari interuro rikurasa, hari ikintu cyawe gihambuka muri wowe ukumva Imana nyine irakuganirije. N'ibyahishuwe nuko tugomba kubifata rero. Ibyahishuwe rero bigatandukanira he n'ibindi bitabo bisanzwe. Ariko ndi kuvuga ibyahishuwe nk'imyandikire, sindi kuvuga ibyahishuwe nk'igitabo kimwe cyonyine. Ndavuga uburyo bwo kwandika bwo guhishura. Donc révélation ou révélation cyangwa se apocalypse, uburyo bwo kwandika bwo guhishura. Guhishura, ngiye gufata urugero rusanzwe rwo mu buzima bwacu. Twese twiga mu mashuri, yaba amashuri abanza, yaba amashuri yisumbuye, kabaga dufite utuzina tw'utubyiniro twita abasurveya, abasurveyante, ababikira, abaprofeseri. Hakaba hari imvugo twe dushobora gukoresha, twe dushobora kumvikanaho, ariko undi utari muri iyo jargo yacu adashobora kumva naho yabishaka ntabyumve. Ko ndibuka rwose nko mu Silvia bitaga ngo ni imvura. Noneho yajya kuza bati bamboha barumubonye ati imvura iraguye. Abanyeshuri bakaba bazi ko ubwo Silvia ngo ari hafi. Wowe rero akaza akavuga irihe ko ntayo mbona. Niwe bari kuvuga ariko ntabwo abizi. Ndibuka kera iwacu barya polisi bambaraga ibintu bijya gusa nk'imihondo, bakavuga ngo ibihusa ngo byarabishe. Noneho abantu bakaba bazi ko ubwo na polisi bari hafi, ari nayo bari kubwira ko atabizi. Iyo mvugo ibyahishuwe nabyo ni imvugo y'abantu bari gutotezwa, bagomba guhana ubutumwa hagati yabo ku buryo bashobora kubwumva, abandi ntibagire ikintu bikuriramo. Imvugo y'abantu bari mu gihe cy'itotezwa bagomba gukomezanya, bakoresha amagambo bashobora kumvikanaho, abandi bo bakaba gusa nk'indorerezi kandi wenda ari bo bari kuvuga. Ubwo buryo bwo kwandika rero bwatangiye ku buryo bugaragara, kuko na mbere bwabaga buriho mu mvugo, mu mibereho y'abantu, ariko mu bya Bibiliya bwatangiye ku buryo bw'umwihariko mu kinyejana cya 2 mbere ya Yezu Kristo. Kinyejana cya 2 mbere ya Yezu Kristo. Muti ni gihe ki rero? Murabibona umuryango w'Imana Isirayeli wagiye ukandamizwa ku buryo butandukanye. Igihe gito gusa cyabayeho cyo kuba ngo wenda barishimye barisanzura, ni igihe cy'umwami Dawudi, ni igihe cy'umwami Salomoni. Ibindi bihe byose bagiye basa nk'abasuzuguzwa, abakandamizwa, abakolonizwa, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko bakaba wari umuryango wemera Imana imwe mu mahanga y'ibihangange, yemera ibigirwamana byinshi cyangwa se yemera ibimana byinshi, biriya nyine polytheisme na monotheisme. Ayo mahanga yemeraga izo mana nyinshi, akenshi yafataga n'umwami muntu ikamugira imana, ikamuha icyubahiro nk'icy'Imana. Noneho mu gihe rero mu kinyejana cya 2
haduka ubukoroni cyangwa se Isirayeli baravangwa isi yose yigarurirwa n'abitwa abagereki. Abagereki uzwi cyane wabaye icyamamare mu bugizi bwa nabi ni uwitwa Epifani. Epifani uwo nguwo wari umwami, niwe wategetse ko abantu bagomba kumusenga nk'Imana. Noneho abantu bose bakamwita Imana nyine. Mu mijyi hose hashyira ibigirwamana bye, amaze kubihashyira ahatira abantu ko bagomba kumusenga, utabikoze akaba agomba kwicwa. Muri icyo kugira ngo wenda mwumve mu by'ukuri ayo mateka igitabo kiyagaragaza kiyatubwira neza, n'ibitabo bya bibiri biriya by'Abamakabe. Abamakabe bitubwira nyine uko byagenze icyo gihe, ukuntu bahatiwe ko gusenga umuntu Imana, noneho imiryango y'Abayahudi rwose irangiranangira. Andi mahanga yaravuga ntacyo bidutwaye, ni Imana yiyongera mu zindi, ko yaba Imana atabayo twe ibigirwamana bishobora kuba byinshi. Ariko se ikavuga iti no, twe dufite Imana imwe, ntidushobora gusenga umuntu ngo tumugire Imana. Urumva rero ko aho ngaho bitandukanye nabyo n'abandi, ubuhere icyo gihe batangira gutotezwa, kwicwa, rwose barahonyorwa, ndetse abenshi bari bihanganye muri bo barapfa. Aho rero havuka inyigisho zivuga ngo nubwo bwose ikibi kigaragaza ko gifite imbaraga, twe dufite ideale, twe dufite ukuri kudashobora gupfa, amaherezo kuzatsinda. Dukomere kuri uku kuri, ntidutatire igihango. Kugira ngo tubishobore, turagomba kubona uburyo bwo kuvugana hagati yacu kugira ngo dukomezanye, noneho dushobore no kurindana no kumenya aho mugenzi wawe ari, uburyo washobora kumwitaho cyangwa se kumuhisha mu gihe bibaye ngombwa. Ni muri uwo murongo rero havutse igitabo tumenyereye cyane cyitwa igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli. Daniyeli mu by'ukuri ntabwo ari umuhanuzi. Daniyeli ni uguhishura, mu buryo bwo guhishura, namwe murabibona harimo ibimenyetso byinshi dusanga no mu byahishuwe nyine. Ariko kugira ngo igitabo gishobore gutanga ubutumwa abari kubakandamiza, ni ukuvuga ngo abagereki bo kwa Antiochus Epiphanes, ubwo zari ingabo zikomoka kwa Alexandre Rogara, nibo bari barafashe igihugu, kugira ngo bashobore gutanga ubutumwa abo muri icyo gihe cyabo badashobora kumva uko bumeze, byaba ngombwa ko bakoresha imvugo. Umwanditsi w'igitabo cyitiriwe Daniyeli bakoresha imvugo izimiza, kuko isubira mu byabaye mu kinyejana cya 6 cya 7 ubwo umuryango w'Imana wari waragiye mu minyago i Babuloni. Ubwo rero mu gitabo cya Daniyeli bavuga ngo igihe abantu bari mu minyago i Babuloni, havutse abasore n'aba bakomera ku mugambi, barwanya ibi n'ibi, noneho Imana irabarinda kugeza ubwo babatera mu matanura, babagira bate, Imana yarabarinze, amaherezo baratsinda. Noneho n'ubuhanga bukagaragarira muri abo ngabo baciye bugufi, abandi batekereza ko ibihanganye biri. Nko kubwira abantu bo mu gihe rero cya Antiochus Epiphanes mu kinyejana cya 2 mbere ya Yezu Kristo ngo muhumure, ibyo muri gucamo abakurambere bacu babiciyemo kandi baratsinze. Urugero rufatika ni byabaye igihe cya Nabukodonozoro, donc igihe batwarwa mu minyago i Babuloni, mu minyago muri Asiriya, bakabisubiza icyo gihe. No bakoresha ari amagambo yo kuzimiza, ariho tugiye kureba nyine nyuma turebe ibyahishuwe ubwabyo uko byagenze. Iyo ubwo byo bw'imyandikire rero maze kubaha urugero, mufate ibitabo by'Abamakabe byombi muzabisome, ariko mu bihuze n'igitabo cya Daniyeli mugikura mu byo kiri kubabwira mu byabaye mu binyejana 6 byabanje, ahubwo mvuga muti muri icyo gihe bumvaga iki. No kubwira abantu b'icyo gihe bati mukomere, urugamba murimo amaherezo kuri kuzatsinda, ariko ubu nyine se ikibagaragaye nk'aho afite imbaraga, kandi mu by'ukuri ntazo uko ntacyo shitani igira. Burya n'abanyabitugu bose nta mbaraga zindi bagira, imbaraga zabo zishingira mu bwoba, ariko ukuri iyo kugaragaye ubwo bwoba bwose bugashira, ikinyoma kijya ahagaragara, byose bigahita bihinduka. Muri uwo murongo rero wo gukandamizwa k'umuryango w'Imana muri Isirayeli, niho tugomba kuzana tukajyana no mu gitabo cy'ibyahishuwe byo mu Isezerano Rishya. Ubwo ariko ntarutse ko hari ibitabo byinshi cyane by'ibyahishuwe, byinshi ibyemewe n'ibitemewe muri Bibiliya, ariko muri kiriya gihe nyine hari iyo genre
d'écrire, hari uburyo bwo kwandika bw'icyo gihe bwatumaga abantu abari muri iyo cycle bashobora kumvikana bakumva icyo ari cyo, abandi batazi ibyo ari byo. Igihe rero kiza kugera mu mwaka ahagana 96 98 nyuma ya Yezu Kristo, urumva dutarutse hafi. Niyo mpamvu nababwira ko ibyahishuwe mu byo kwandika bwatangiye mu kinyejana cya kabiri imbere ya Yezu Kristo, gusa nk'uburangira mu kinyejana cya kabiri nyuma ya Yezu Kristo, abakristo batangiye kumenya uburyo bashobora kuvugana hagati yabo, noneho basa nk'abagenda bisanzura gahoro gahoro. Vuga ngo ushaka wayibiha imyaka 400 bw'imyandikire y'ibyahishuwe. Aho ngeze rero ni uko turataruka tubona ku gitabo byahishuwe nyine cya Yohani mu mwaka 1998 nyuma ya Yezu Kristo. Umwami witwa Domisiyani, umwami w'Abanyaroma, noneho atanga iteka ryo guhiga uwitwa umukristo wese, bakamufunga bakamwica, kereka niba yemeye gusenga Domisiyani nk'Imana. Birumvikana igihe abakristo benshi baratotezwa. Yohani nawe rero, Yohani mutagatifu niyo ntumwa nyine yari isigaye. Ndayibutsa ko intumwa zindi zose zishwe keretse Yohani wenyine wapfuye urupfu rw'ikirago, nawe ariko mu bitotezo byinshi yaciyemo. 1998 Yohani mutagatifu w'umusaza agomba guhunga, ahunga kwitwa, ahungira ahitwa mu kirwa cya Patmos. Ikirwa cya Patmos yari arimo niho rero Imana yamweretse imuhishurira ko nubwo bwose abakristo biciwe kubarangiza, nubwo bwose Domisiyani atanze iteka mu mijyi yose mu biturage byo guhigahiga abakristo no kubica no kubafunga no kugira gute, humura, yewe ninjye Alpha nkaba na Omega, intangiriro n'iherezo. Ibiri kuba ni etape, ni igice kimwe cy'ubuzima, kandi byahozeho bizanahoraho, ariko ukwemera wowe utwaye n'abankurikiye batwaye, amaherezo kuzatsinda. Ati wowe rero andika. Niho nyine ibyahishuye tubona ko biri nk'ibice bibiri. Igice cya mbere ni ya mabaruwa, umutwe wa kabiri n'umutwe wa gatatu, ya mabaruwa yandikirwa za kiliziya ndwi. Igice cya kabiri ni uguhishurwa ubwabyo, uburyo bagenda nyine byigaragaza mu mvugo izimije, tugiye kunyuramo gato twihuse. Nyuma rero y'intangiriro, umutwe wa mbere hakakujya igice cya mbere kivuga mu mabaruwa yandikiwe za kiliziya ndwi zo muri Aziya. Igice cya kabiri kikavuga ihishurwa ubwacyo. Igitabo cyahishuwe gisozwa nyine n'umwanzuro, umutwe wa 22, aho batubwira nyine ko Nyagasani aje bidatinze, ko ari Alpha akaba na Omega, akaba intangiriro akaba n'iherezo. Urumva kiliziya zirimo ziratotezwa, zigomba kwandikirwa mu butumwa bwo kuzikomeza. Ariya mabaruwa 7 yitwa ngo tugiye kureba imibare ikisobanura. Ariya mabaruwa 7 yoherejwe za kiliziya ndwi no kubwira abashumba bazoma izo kiliziya bitwa abamarayika ko abo ngabo bagomba guhagarara bakomera mu kwemera, kuko biriya bintu ni bityo bisobanura. Ngo andikira marayika wa kiliziya y'i Laodise, andikira marayika wa kiliziya y'i Efeso, andikira marayika wa kiliziya y'ahanaha. Niho gukubwira ngo wowe nk'umushumba, cyo ni ikintu gikomeye cyane tugomba kumva, wowe nk'umushumba ikoraniro uhagarariye, waba uri mu rugo rwawe uhagarariye urugo rwawe, waba uri mu buyobozi cyangwa ubuntu ubwo ari bwo bwose, hahandi uhagaze, niba uhahagaze uzi kuri umukristo, burya bwose ikoraniro ryawe ryanditse mu ijuru, rikaba rifite umumarayika urishinzwe. Uwo marayika urishinzwe niwe mu by'ukuri uyobora iryo koraniro aciye kuri wowe, ukaba ugomba kumwumvira. Urabizi ko Imana yaduhaye buri wese marayika murinzi we, niyo mpano yihariye Imana yagiye iha buri muntu, ariko ibikorwa by'Imana byose burya bifite abamarayika babirinda. Iyo bandikiye marayika wa kiliziya n'iyi, wowe ugomba kuvuga uti ni ukuvuga ngo ni nk'inyigisho ndi guhabwa na marayika ushinzwe iri koraniro ngewe nyobora,
ko ngomba kuba maso, ko ntagomba ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo rero iyo birangiye haza kwerekana ikuzo rya kiliziya ridutegereje, umutwe wa 4 n'uwa 5. Ikuzo rya kiliziya, ububasha, Imana, uburyo ijuru rikinguye, uburyo abantu bose basingiza Imana bakayogeza. Hagakurikira rero nyine yose ikibugo nyakwerekana ubushobozi bwo umutwe wa 6 n'iyakurikiyeho, ariko hakongera hagatsinda n'ubundi ntama w'Imana wabo undi uri ku rugamba. Hakongera hagatangira indi cycle gutyo gutyo. Bikatwumvisha iki rero? Bikatwumvisha ko burya apocalypse cyangwa se ibyahishuwe buri gihe cyacu cyo kubaho burya kigira ibyahishuwe byacyo. Bagira ukuntu dushishikarizwa mbere na mbere kubanza kureba ibikoko biriho icyo gihe tugomba kwirinda, kuko bamwe bazavanga igikoko kivugwa ni papa, igikoko kivugwa ni kanaka. Twitonde kuko burya n'ubivuga yagombye kwibaza ati ariko se muri iki gihe ndimo ndabona igikoko kimereye isi nabi, igikoko kimereye kiliziya nabi, igikoko kimereye ubuzima bw'abantu nabi ni ikihe? Tugomba rero kubana cyo tugomba kukirinda dute. Amenya ko igikoko n'ubwo bwose gifite ubukana nacyo kirapfa, donc ni mortel, ni umuntu, ntabwo ari Imana. Yemwe si na marayika, si na shitani. Nuvuga ngo ashobora kuba igikoresho cya Sekibi, ariko igihe kiragera akavaho, n'ibyo yubatse bikavaho. Ariko abakomeye kuri Kristo bo ntabwo bagomba kujyana n'ibihe, ahubwo bo bakomera nyine kuri uwo mugambi bahawe. Kugira rero ngo ibyahishuwe byandikwe, namaze kubabwira ko ari imvugo izimije, ikaba ari imvugo yo kwizera, atari imvugo gusa yo gutera ubwoba, kuko ubwoba ikibi cyabwo ni uko butuma ubwenge busimbuka. Ariko umuntu uri mu kwizera muri Yezu Kristo, ibitera ubwoba iyo bije aravuga ati Maranatha. Abana mu byahishuwe bavuga Maranatha kenshi, Maranatha, ngwino Nyagasani. Ngwino Nyagasani, jyewe nditeguye. Ngwino Nyagasani, jyewe ndaha, uransanga rwose. Ibi byose byaba ntibishobora kumuhungabanya, kubera ko ndi kumwe nawe, kubera ko ndi muri wowe, kubera ko tugendana. Maranatha, niyo mvugo, ngwino Nyagasani Yezu. Iyo ni imvugo y'ibyahishuwe. Bamara kubona imiyaga n'imivumba n'ibiki byose ukavuga uti Maranatha, Nyagasani ngwino, ndagutegereje. Kugira rero ngo bishoboke, kugira ngo kwandika ibyo mu byahishuwe bishoboke, haba mu gitabo cy'ibyahishuwe cya Yohani no mu byahishuwe bindi byose, hari ibintu nka 3 bibandaho ngiye kuvugaho nihuta. Icya mbere ni amabara, les couleurs. Ikindi ni imibare, les chiffres, imibare. Icya gatatu ni inyamaswa, ibikoko bakoresha. Niyo mpamvu iyo umaze kumva muri make ibyo bintu ko ari 3 bakoresha mu byahishuwe, ukumva buri kintu cyo gisobanura. Ibyo watekereza ko ari umusozi udashobora kukurirwa, birahirima rwose ukubona ari inkuru nziza isanzwe, aho ugomba gufata inkuru nziza mu gihe cyawe. Ngero koko nabwiye nti ibanga rikomeye ry'ijambo ry'Imana ni ukurisoma. Icyo gihe numara kumva ibyo bimenyetso, uzaba ushoboye kubona urufunguzo rukwinjiza mu byahishuwe, ariko kimwe n'ijambo ry'Imana ry'ibyo ryose uzarisoma utega amatwi, kuko Imana ishobora kongera kuguhishurira ikindi kirenze ibimenyetso ubona muri iryo jambo ryayo uri gusoma, kuko Imana ifite ikintu ishaka kukubwira byanze bikunze mu ijambo ryayo uri gusoma iki gihe nanone. Rero mu bimenyetso kaduhere mbere na mbere ku mabara. Amabara akunze kuzamo, irya mbere ni umukara, black. Umukara iyo ubonye ngo hasohoka ifarasi yambaye ifite ibara ry'umukara, uhita uvuga uti hagiye gukurikiraho iki? Igihe cy'akababaro, igihe cy'icyunamo, igihe kibi cyane. Mbese hagiye kubaho ikintu cy'ibyago ndengakamere. Icyo gihe haba ari ibara ry'umukara.
no mu buzima busanzwe baravuga bati isi yose yacuze umwijima, mu ijoro ryose ryijimye. Hari ibintu bitera ubwoba muri za 1994 mu Rwanda, izuba ryabaga riva ariko nturyumve, ukabona ahantu hose hari umwijima, kuko nyine ikibi cyari cyarenze ivugiro, ikibi cyari cyarenze ihaniro. Mu byahishuwe umutwe wa 6 umurongo wa 12 baratubwira rero nyine ko uwo mukara nyine wagaragaye, noneho akaba ari urupfu nyine, urupfu rukaba ruje. Abantu bavuga ati iyi farasi isohoka ifite ibara ry'umukara yitwa rupfu, bakamenya nyine ko nyine ibintu nyine byakomeye. Ibara rya kabiri ni ibara ry'umweru, ibara ry'umutsindo, ibara ry'umutsindo, ibara ry'ubwiza, ibara rya purity, ibara mbese buri wese yakwifuza kugeraho. Hagati y'ayo mabara yombi rero haza andi mabara yandi, ibyatsi bibisi, verdâtre. Ibyatsi bibisi ni ibara rya vegetation, ni ibara ry'igipfa, ibara ry'igishobora gutana n'ibisi. Burya nk'ubu abapadiri twambara ibara ry'icyatsi kibisi, bavuga ngo mu bihe bisanzwe by'umwaka, ni ukutubwira ngo ibihe bisanzwe by'umwaka murimo mumenye ko muhita, ariko mukoreshe ubu buzima bwa buri munsi kugira ngo mutegure igihe kidahita. Ukabona bavuga ngo byari ibara ry'ibyatsi bibisi, ugahita uvuga uti biraganisha mu rupfu, bigenda decomposition, bigenda bishanguka gahoro gahoro, ni ibara ry'ubushanguke. Ibara ry'umutuku ni amaraso, violence, ngibyo nicyo byumvikanisha. Noneho hakaza ibara rya écarlate, ibara rirabagirana, rijya kuba nka zahabu, ariko ritari ntiribe umweru, ntiribe n'umutuku, rikaba riri aho ngaho hagati. Ni ibara rero nk'ibara ry'ubuhabara, ibara ry'ubwibone, ibara ry'ubwirasi, ibara ryo kwikuza, igihe cy'ubuhabara burenze, nko mu mutwe wa 17 umurongo wa 4 no mu byahishuwe batubwira nyine icyo ngicyo cy'iryo bara rirabagirana, rikurura, ariko mu by'ukuri atari ibara rivuga Imana, kuko ahubwo ni ibara rigaragaza ubwibone bwa bene muntu. Aho ngaho rero niho nyine hadusaba nyine kugira ubushishozi. Niba uri gusoma kuvuga ngo iyi farasi isohoka ifite ibara ry'umweru, harakurikiraho gutsinda kw'Imana yacu. Iyi farasi isohoka ifite ibara ry'umutuku, amaraso agiye kumeneka. Nibyo kuvuga ngo niba uri kubisoma ugahita uhuza amabara n'ikiri kuvugwa, ukamenya ibiza gukurikiraho ko bimeze, n'uwo bwose amaherezo umutsindo uza kuba uw'Imana yacu. Ikimenyetso cya kabiri rero na kuryo wa kabiri wo kwandika ni imibare. Imibare yo mu byahishuwe iri ahantu henshi cyane, ariko nabyo tugomba nyine kumva icyo buri mubare usobanura kugira ngo dushobore kumenya ukuntu dusoma icyo gitabo. Tuvuge umubare ukunze kuzamo n'umubare 7. 7 bivuga icyuzuye, la plénitude, icyuzuye, igitagatifu, ikiza cyose. Urugero, Imana yaremye ibintu byose mu minsi 7. Tuvuga ngo muri iyo minsi 7 byose byari byuzuye, nta cyari kibuzemo kindi. Icya kabiri rero, nka 7 n'ubundi bivuga nyine wabona amahoro yandikiye amakiriziya 7 tumaze kubona mu kanya. Ari amakiriziya 7 ntujye kubara ngo ni amakiriziya 7 rimwe kweza kuri 7 nubwo bagenda bashyiraho amazina. Oya, ni ukuvuga ngo ni amahoro yandikiye kiriziya yose yo mu bihe byose, na amahoro yandikiwe umuntu wese wo mu bihe byose. Kuko bakubwira ngo nzi ibikorwa byawe, ntushyushye kandi ntunakonje. Ubwo dushyushye kandi ntukonje, ugura akazuyazi ngiye kukuruka. Ni ukuvuga ngo niba bibwirwa umumarayika wa kiriziya y'i Laodicea muri kiriya gihe, yewe uno munsi se biri kumbwira iki? Marayika w'Efeso akamubwira bati umva rero, mpagaze ku muryango ndakomanga, niwumva ijwi ryanjye ugakingura, ndinjira nsangiye nawe ikigoroba. Nubigumisha mu gihe byandikiwe, wabibwiye icyo yamubwiraga arakizi.
ariko uyu munsi nawe ubyumva uravuga uti iri jambo ngeri riri kumbwira iki kugira ngo nshobore nibura kurihindura iryanjye. Kuvuga ngo icyuzuye rero nyine ikidacagase rwose. Gatatu rero, gatatu ni umubare w'Imana, biroroshye cyane kubifata. Umubare w'Imana kimwe na rimwe nabyo ni umubare w'Imana, umwana w'ubutatu butagatifu, ariko gatatu n'igice. Gatatu n'igice ni igihe kiringaniye ariko cy'ibyago. Murumva ko ari icya kabiri cya karindwi, kimwe cya kabiri cya karindwi. Igihe kiringaniye cy'imibabaro ishobora kuba iremereye cyane, abantu bagomba benshi bashobora no kugwamo, ariko abazakomera bakarangiza batsinda urwo rugamba. Ako ni gatatu. Muri Apokalipsi gatatu nayo izamo kenshi cyane, nako gatatu n'igice izamo kenshi cyane, nko kutubwira ngo iki ni igihe cy'imibabaro. Iyo bakunze no kwandika ngo igihe n'igihe n'igice cy'igihe, ahubwo bakongera bakabyandika kuri uwo ngubu kugira ngo ushobore kumva ko ni 42, noneho ukahita ubonanye ko ari ni nka gatatu nyine ugabanyijemo, ni nka karindwi ugabanyijemo kabiri. Undi mubare ukunze kuza mu byahishuwe ni 4. 4 ibinyabuzima 4, ibikoko 4. Hari umuntu bisoma akabona bifite bakagira n'amasura ashobora gutera ubwoba, ngo gifite umutwe umeze nk'uw'intare ariko kikagira mu imitwe 7, kikagira ibiki n'ibiki. Noneho ukabona muri imagination zo mu ba les artistes habemo byinshi cyane abantu bagiye bandika bahereye nyine kuri ibyo bimenyetso, ukabona ari nk'ibintu bisa nk'ibikangaranye. Noneho uratekereza umuntu ajya gushushanya nk'ikintu gifite imitwe 7, kikagira amahembe 12, kikagira amababa, cyuzuye ubwoya mubiri wose, urabyumva ubwabyo bikagutera ubwoba. Ariko 4 rwose n'ibyo bivugwamo ntabwo bigamije gutera ubwoba, no kutubwira ngo ni intuza enye z'isi, impande enye z'isi: amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba, bose barapfukama basenga Imana. Tuye nko mu byahishuwe umutwe wa 4 watubwira ibinyabuzima 4, noneho ngo byambaye, noneho ngo bipfukamye, ngo noneho ngo byose ngo bigashyize umutwe hasi, noneho byageze umutwe hasi, na 12 nabo bakikije, no kwiyana barakije intebe y'ubwami, nabo bari gusingiza. Wowe ukavuga uti ibyo binyabuzima 4 ni ibiki, ibyo bisimba ni ibiki, bakabiha n'amazina. Simbitindaho no munsi ndazabigarukaho, ariko biba bigamije kutwumvisha ngo ni ibyaremwe byose, ni isi yose, amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba. Nibyo icyo bita mu Gifaransa les 4 cardinaux. Bivuga ni ibyaremwe byose. Rero umubare wundi uzamo ni 12. Iyo nigeze nkuvugaho, umubare w'ubutorwe. Umubare w'ubutorwe ni ukuvuga umuryango w'Imana Isirayeli watowe n'Imana, ni ukuvuga kiliziya itangira ku ntumwa 12 nayo yatowe n'Imana. Uwo ni umubare mwiza cyane. Ahajemo 12 ni ukuvuga ngo amaherezo, nubwo se kibi yiganje akaba ashaka ndetse no gutsinda isi, cyangwa se yibwira ko ari gutsinda isi, nyamara abatowe amaherezo bazatsinda. Abatowe rero ni 12 gukuba 12. Tugeze ku mubare uwo ngubwo wundi witwa igihumbi. Umubare igihumbi muri Bibiliya bisobanura ibintu udashobora kubarura. Ibintu udashobora kubarura, naho wabishaka ntiwabyumva. Nako ntushobora ni wa musenyi wo mu nyanja, ni za nyenyeri zo mu kirere. Ibyo ngibyo nibyo igihumbi bisobanura. Tukagera rero kuri wa mubare benshi bakunze kwitwaza, 144 by'abatowe. Ni imibare ugomba kumva gusa. 12 gukuba 12 gukuba igihumbi. Ni ukuvuga ngo abatowe bo mu isezerano rya kera, abatowe mu isezerano rishya, n'abakomotse mu mihanda yose y'isi bakangana n'ibihumbi 144, ariko bari mu batowe. Kuko batubwira ngo nyuma y'aho ngaho ngo nongera kubona indi mbaga udashobora kubarura, iturutse mu mahanga yose, mu moko yose, mu biki n'ibiki byose,
ngo bose bakoranira imbere y'intebe y'ubwami. Ubwo turi mu Byahishuwe umutwe wa 7 rimwe kugeza ku 8. Abo ngabo batubwira ni ukuvuga ngo burya mu batowe nako mu bazagera mu ngoma y'Imana ntabwo ari abakristo gusa cyangwa abayahudi bonyine, ahubwo n'abandi bose bagiye bakurikiza umutimanama wabo bakomotse muri abo mahanga anyuranye batigeze bamenya Yezu Kristo, burya nabo bashobora tuzasangira nabo ikuzo ry'ijuru, kuko nubwo batamenye Kristo nyamara uburyo babayeho bugaragaza nyine ko nabo bakwiye kwinjira muri iyo ngoma y'Imana. Noneho twibaze rero abakurambere bacu batari bazi Yezu Kristo ariko bakabaho bubaha amabwiriza y'umutimanama wabo, amategeko y'imico n'ibiki byose, abo ngabo ntibashobora kubura Imana, kandi nyine mu buzima bwabo nyine barabayeho nabo nyine bategereje uwo mukiro w'Imana. Uwo rero ni umubare 144 cyangwa se n'imbaga idashobora itabarika, urusha nyine abatowe muri rusange bagomba guhabwa umurage w'ingoma y'ijuru. Umubare wa nyuma rero ni 6. Nashatse kugira uwa nyuma n'ubwo bwose atari wuje nyuma, ariko nashatse kugira uwa nyuma kuko nashobora no kuvuga n'icumi bivuga amategeko y'Imana, bikavuga amagambo 10 y'Imana, uwo ntuza kenshi cyane mu Byahishuwe, ariko nawo mbari naburiho. Umubare wa nyuma rero ni 6. 6 baratubwira ngo ni umubare w'umuntu, umubare w'umuntu, la chiffre de l'homme, umubare w'umuntu, bigashushanya igicagase, ikituzuye. Burya umuntu nta rimwe aba yuzuye. Ngo Imana yamaze kurema umugabo n'umugore aravuga ngo babona kuba umuntu, ariko bahorana inyota nyamara mu mutima kuko nyine bahora bacagase. Nta umubare w'umuntu ni ikituzuye, imperfection. Umwe bashobora gukora ibibi, abashobora gucumura, abashobora kugira intege nke, ni umubare w'umuntu nyine. Uwo mubare w'umuntu rero iyo wikubye 3, twabonye ko 3 ni umubare w'Imana. Niba 3 ari umubare w'Imana, 6 ukaba umubare w'umuntu, kandi bikaba bisobanura ikicagase. Iyo wikubye 3, 6, 6, 6, babivuga noneho Sekibi ubwe, utuma nyine kutuzura bishoboka. Uvuga ngo mu by'ukuri ni opposite y'Imana, ni ikiri munsi rwose mu rundi ruhande, aho kureba ku Mana ahubwo bireba kuri Sekibi. Uwo ngoro ni umubare w'igikoko, umubare w'igikoko 6, 6, 6. Uko rero twabibonye mu ntangiriro, buri mubare aha ngaha ndi kuvuga cyangwa se buri bara nagiye mvuga cyangwa se buri gikoko nagiye mvuga, muri icyo gihe babwirwaga bari bazi ikiri kuvugwa. Bari bazi ko hari kuvugwa Nero Cesare, bari bazi ko hari kuvugwa Domitiyani, uvuga ngo abami b'Abaromani babaga bateguye itotezwa. Noneho n'uyu munsi turimo nitwe tugomba kureba umubare 6, 6, 6, ko ari umubare w'umuntu. Waba ushushanya iki? Aho ni ngombwa cyane. Uvuga ngo buri periode, buri gihe cy'ubuzima bwacu umubare w'igikoko ubuhari, ariko bisaba ngo ubushishozi. Niko byanditswe mu Byahishuwe umutwe wa 13, bati biri gusaba ubushishozi kuko nguwo ari umubare w'umuntu. Umurongo wa 18 Byahishuwe umutwe wa 13, umurongo wa 18 bati umubare w'umuntu. Ni ukuvuga ngo muri kino gihe cya none ibyo bikoko bihagarariwe nande? Ibyo bikoko bihagarariwe n'iki? Kuko ishobora kuba ari umuntu, ishobora kuba ari systeme, ishobora kuba ari structure, ishobora kuba ari mese. Ni ukuvuga ngo wowe mu Kristo no ugomba kureba ngo nkurikije uko mbibona ngomba gukora attention, kuko umubare w'igikoko kiri kumbuza kuba icyo ngomba kuba cyo nk'umuntu, kikambuza. Nabwiye mu ntangiriro ko ari intambara hagati y'ikiza n'ikibi, intambara hagati y'ukuri n'ikinyoma, intambara hagati y'amahoro n'intambara nyine nicyo ngicyo. Ukavuga ati ese muri iki gihe cya none ni iki gikoko ngomba kwitondera kugira ngo kitamira bunguri, kimbuza bwa bwigenge, kandi nyamara kidafite ijambo rya nyuma. Ndasoreza rero kuri ibi bisimba, ibikoko bivuga mu Byahishuwe. Icya mbere birumvikana ni intama. Aho ngaho biroroshye cyane kumva ntama wishwe ni Yezu Kristo wapfiriye ku musaraba, ariko akaba ari na muzima. Hari amafarasi, ari amafarasi 4 nagunza kuzamo. Hari farasi ifite umuheto, hari farasi ry'umutuku n'uryicayeho, hari farasi y'umukara, hari ifarasi
nayo y'ibyatsi bibisi, amabara ubundi atabaho muri izo nyamaswa ukabona bayabahaye, niho ugomba kumva. Ifarasi ubundi bivuga iki? Bivuga kwihuta, bivuga rapidite, kwihuta, kunyaruka. Niba ari ifarasi y'umweru n'uburyo Imana izituganaho, ariko niba ari ifarasi y'umutuku niyo ngiye igiye kumena amaraso, niba ari ifarasi y'umukara ni ukuvuga ngo hagiye kubaho igihe cy'icyorezo kidasanzwe, ibihe bikomeye cyane. Igisimba kindi rero ni darago, bya bikoko, darago, ikiyoka nyamunini tubona mu byahishuwe. Ubusanzwe darago nyine nk'uko bigaragara, icyo kiyoka nyamunini gishushanya Sekibubwe, gishushanya ikibi cyiganje. Ariko hari n'icyitwa rabete, igikoko nyine. Hari icyo gikoko nyamunini, ikiyoka nyamunini, hakaba n'igikoko kindi ngo biri gukorana, kigenda kigahabwa n'ububasha bwo kuba cyanaga mu nyanja igice cya gatatu cy'inyenyeri. Aho ngaho naho ni guhita wumva nyine ko icyo gikoko gishobora kuba, icya mbere gishobora kuba ari igikoreshwa na Sekibi, gifite ububasha buremereye. Icya kabiri kikaba ubuhanga icyo gikoko gishobora gukoresha, donc ikinyoma gishobora kwiganza muri iyi si, kubera ko ari ubwo buhanga cya gikoko cyakoresheje kugira ngo bishobore kwicara ku ntebe kibwira abantu ko ari ukuri, kandi mu by'ukuri ari ikinyoma gusa. Usoma ibyahishuwe rero, ubwo ndarangije. Usoma ibyahishuwe rero agomba kugira mu mutwe w'ibyo byose uko bikurikirana, bityo noneho yamara kugerageza kubishyira muri gahunda y'ubuzima bwe. Uko usoma ukajya mbere ukaba uzi ko ari igitabo kikubwira ngo izere, humura, ibiri kuba ntabwo ari iherezo, ahubwo ni ukukubwira ngo Imana yacu niyo izatsinda, niyo igomba gutsinda. Ukamenya ko ubuzima turimo bwo muri isi ari urugamba, ukamenya kandi ko Sekibi akoresha ibitwaro byose bikomeye bishoboka kugira ngo acecekeshe ukuri, nyamara ukuri amaherezo kukazatsinda, kuko ukuri ari izina ry'Imana yacu. Ndahagarikira aho ngaho, mbaha akanya gato kubaza ibibazo. Murakoze. Murakoze cyane Padiri Apolineri, usanga ngo bakumpera amashyi. Inyigisho yawe rwose iratwubaka, kandi ntabwo ari twe gusa, irubaka n'abo tuzayigezaho bose. Murakoze rero cyane. Murakoze cyane. Ndabona ikibazo cya mbere cyamaze kuboneka kuri iPhone de kabi. Niba afite ibibazo wenda baze nka batatu icyarimwe, naho ndaza gusubiriza rimwe. Nshobora kubaza? Yego, nta kibazo rwose. Ndabaza kuko hari nk'igihe abaporoso bavuga bati igikoko ni papa, bakanavuga ngo byanditse ngo no ku ngofero ye ngo 666, ngo ibyanditse ngo ku ngofero ya papa ngo bivuga 666. Njye ntabwo nzi kubisesengura, ariko mbese ndabaza byaba byaraturutse kugira ngo ibyo bintu babivuge gutyo. Urakoze. Undi ufite ikibazo nawe akibaze. Nabonaga hari urutoki rutunze hejuru kwa Jacques ahari. Niba nta wundi urabona ikibazo, reka nsubize iki ngiki uyu muvandimwe abajije. Abaporoso ni igikoko. Namaze kubereka ko igihe byahishuye byandikwa, ingoma y'abaromani niyo yafashe umubare 666 igashushanywa nyine na Nero Cesare cyangwa se Nero Domitian. Muri icyo gihe nuko bagombaga kumva ko ubuza ubwisanzure muri iyi si icyo gihe yari iyo ngoma y'abaromani. Igihe Lutero atangira ubuprotestant 1545 gutyo, yatangira ubuprotestant, mu byo yigezaga yavugaga ko igikoko cy'icyo gihe ari papa wariho icyo gihe. Urumva bibutangiye mu kintu cyo guhangana.
nyuma rero byaje kuza gukomereza ahubwo mu badive, nta nubwo nari nzi ko abaporo bakibivuga, ko abaporo ubundi ntibakibivuga, ahubwo bisigaye bivugwa n'abadive n'abarokore nibo babivuga, kuko umugambi wabo mu by'ukuri nacyo ni ikindi kibazo. Ntekereza ko niyo umuntu ubwe akira mugenzi w'urubanza burya yagombye kumva ko nacyo ari icyaha, ariko hari baba babyumva ku bundi buryo ubwonko bw'umuntu urabihorera. Icyo nakubwira ni uko ibyo byo kuvuga ngo ku ngofero ya papa byanditseho iyo mibare ntabwo ari byo, kuko ingofero ya papa yayanditseho ko uyu ni papa akaba ari igisonga cya Kristo, Vicarius Christi. Numva ngo papa ni igisonga cya Kristo muri iyi si. Ibyo kandi nta n'uwakwirirwa bihakana, kuko igihe Yesu abwira Petero ati uru rutare ino nzu bakabaho kiliziya yanjye, byahitaga byumvikanisha ko nyine Petero ari we, mu bigaragara uko nabivuze mu kanya tubyibuke nabyo, mu bigaragara Petero niwe uhagarariye Kristo kuri iyi si, ariko Kristo ubwe n'abamarayika be nibo biyoboreye kiliziya. Imibare yo ni amagambo bashobora kugenda bashyiraho kubera ko bafite gahunda yo gusebanya, ariko nawe ubuzi neza ko ahubwo rero ni ukutamenya nyine umubare w'igikoko gishobora kuba gihatse abantu mu gihe cyabo. Kuri uyu munsi iyo urebye ukuntu abo ngabo turimo tuvuga biruka cyane cyane ku bukungu, ukabona nk'abantu barirwa batuka papa ngo ni igikoko, ariko ukabona abantu barugura indege zabo bwite mu gihe bakenesha abantu birirwa babarya imitungo, uravuga uti nyamara twitonde, igikoko gishobora kuba kiri ahandi abantu bakaba batabizi. Kuri uyu munsi urebye uburyo abantu biruka ku butegetsi cyangwa se ku bukire, wenda bakitwaza n'ayo madini kugira ngo bashobore kubigeraho, uravuga uti nyamara iyi bintu umenya atari ugukorera roho mutagatifu cyangwa gukorera Imana gusa. Ngo bitari biri kudusaba kubura amaso kure y'ibyo bivugwa byo gusebanya, ugashaka ibikoko by'iki gihe ugomba kumenya kwirinda. Urumva nagarukira aho ngaho, nta kindi nakongera. Yego. Sinzi niba hari undi ufite ikibazo nawe akaba yakibaza. Murakoze Padiri. Nari mfite ikibazo hano mu byahishuwe ku mutwe wa 12, aho bavuga iby'umugore n'ikiyoka, hanyuma bakaza no kuvugamo ko hari ngo icyo kiyoka gitukura gifite n'imitwe 7. Ikibazo ukuntu bagihuza icyo kiyoka n'imitwe 7, kandi mwatubwiye umubare 7 icyo uvuga n'amahembe 12. Munsobanuriye aho byamfasha, murakoze cyane. Wabonye ko nirinze hari kwinjira mu busesenguzi bw'amashapitire cyangwa se icyo nakwita nka za sikere ziri mu byahishuwe, kuko nibwira ko tuzagira umwanya wo kongera kuri buri gice cyo mu gitabo cy'ibyahishuwe no tukareba ukuntu tubyinjiramo, kuko nashatse kubaha gusa context, kubashyira mu kw'ibyahishuwe byanditswe n'impamvu byanditswe. Rero mu byahishuwe umutwe wa 12 niho batubwira uriya mugore, ubanza urebe neza ukuntu ari ibintu byiza. Umutwe utamije inyenyeri 12, akaba ahagaze ku kwezi, akaba abengerana nk'izuba. Uhita wumva nyine ko ari amabara y'ijuru, uhita wumva ko burya ya kiliziya yose ayifite ku ruhanga bwe, uhita wumva ko burya ahubwo ukwezi ni rofure y'urumuri, izuba niryo rimurika, ukwezi bukagaragaza nyine rwa rumuri. Ni ukuvuga ngo uko kwezi gusa nk'abashushanya mbega abantu bakurikiye Imana, tuzabira mu gihe cyabyo. Uwo mugore uvugwa kiriya gihe, bimwe nababwiye ko tugomba kugenda dushyira ibintu mu gihe cyabyo kugira ngo tubyumve mu gihe cyacu. Umugore uri kuvugwa kiriya gihe ni kiliziya yarimo ivuka, kiliziya yarimo ivuka ikimeze nk'akana k'igitambambuga. Noneho mu gihe igikoko urakibona nyine cy'umutuku, ubwo bihize bikumvisha ko ari iki koko kimena amaraso, cyo kigaragara nk'aho cyuzuye. Ngo
karindwi kajemo kigaragara nk'aho rwose cyuzuye nk'aho kigaruriye isi none kigaragara nk'aho bo cyacishikishije n'ubwoko bw'Imana urumva aho biganisha noneho ikibazo gisigaranye ni kimwe nuko hari uwo mugore ugifite akana kari kuvuka kandi uwo mwana akaba agiye kuzagenga isi ni ngombwa rero kumucecekesha mvuga ngo mu gihe abandi bose ibyo ni ngombwa cyane mu bihe by'itotezwa no mu bihe by'ibigeragezo mu bihe by'ikandamizwa kubona uburyo mu gihe cy'ikandamizwa mu gihe cy'itotezwa no mu gihe cy'ibigeragezo mu gihe cy'abanyabitugu ujya kubona ukabona abantu bose barasa nkaho bumvikanye mu kibi hari umuntu w'umucuti wanjye warokotse mu 1994 avuga ati ngiye ntabwo nashobora kumva uburyo umusozi w'iwacu wose wabonaga abahutu bose bishyize hamwe kugira ngo bakore ikibi ukabona nk'abantu bose byagenze biti n'umuntu wari uzi ko ari umunyakuru w'intwaro ukabona we yatitiye ukabona ibintu bimeze biti icyo ni cya kiyokaro cy'umutuku gisa nkaho kigaruriye isi yose ku buryo ubona nyine n'umuryango w'Imana wacecetse ariko hakaba hari umugore umwe ugifite ububasha uwo mugore rero ni Kiliziya iri kuvuka ariko uwo mugore aradusubiza kuri wa mugore wo mu gitabo cy'intangiriro wa wundi wahawe isezerano ngo umwana w'umugore niwe ujanjagura iyi nzoka umutwe niyo mpamvu rero Kiliziya izavuga ati uwo mugore ashushanya kandi Bikira Mariya kuko ari we Eva mushya waje kuwumbiye Imana agasimbura donc Eva wa kera utashoboye kumvira Imana uwo mugore ni Kiliziya y'Imana igikomeza kuko mu birebye neza kino gihe turimo mu bihugu cyane cyane ibingibi bivuga ko byateye imbere abakristo babaye minority ubukristo bwabaye ubwa bake ndetse no kwitwa umukristo ugomba kubica kugira ngo abantu bataguseka hano muri Canada muri kino gihe barimo baravumbura ibintu by'imva by'abana bagiye barerwa mu bintu bya za pensiona cyangwa za interne uko umuntu yabyita noneho bakomoka mu basangwa butaka binahangaha none iyo bavumbuye buri gihe bari hafi y'ahantu hahoze hari pensiona y'abarwa n'abihaye Imana noneho wajya kureba ugasanga nyine wowe waca mu nzira ukubona abantu bari kukureba nabi hari umupadiri mugenzi wanjye wari wiviriye Burayi ejo bundi ageze umujyi wa Montreal bamucira mu maso hakabaho igihe ubona nyine ya Kiliziya ifite urumuri ariko yari yabaye minorite mu bandi noneho wajya kureba ugasanga no mu bantu ba Kiliziya ubwabo abenshi nabo binjiye muri ikintu cy'ubwoba gituma badashobora kugaragaza ukuri bafite nuko mvuga ngo ariko rero ngo aho bigeze ngo turebe ukuntu ngo twahuze ivanjiri n'iy'isi oya ivanjiri niyo igomba guhindura isi none urifuza ko isi ari ihindura ivanjiri kubera ko ubu usa nk'uwamaze kumirwa cyane n'iyo sisiteme y'igikoko ku buryo ugeraho ugasigara uvuga uti ngomba kuba hari tunibeshye cyangwa twarabeshywe uhagendera mu murongo abandi bagenderamo icyo ni igishuko cyo mu gihe cyose cyitotezwa mu gihe cyose kibigeraza ubuti ibi bintu bifite imbaraga ziruta izanjye sinjya guhangana n'ibi bintu reka nanjye nigendere mu murongo w'ibindi nuko abantu bahinduka abahakanyi nuko abantu bahinduka abarenganya abandi nuko abantu binjira mu gikundi cy'abagome kandi wenda mu mutima atari umugome gusa ari ubwoba bwamurenze nuko ubona umuntu avuga ati ndareba nkabona nagerageje kurwana ntacyo byatanze reka ninjire mu gikundi cy'abandi rero ni icyo gikoko rero gishaka gucecekesha n'uwo mugore gucecekesha nawe kana kari kuvuka gucecekesha iryo jwi ry'ukuri uko naye babwiye ni intama nyine nta mbaraga zindi ifite uretse ukuri igomba gutambutsa uretse urukundo igomba gutambutsa ariko noneho abagenga b'isi bakaba bafite imbaraga zose n'ubushobozi bwose bashobora gucecekesha kwa kuri cyangwa se wa munyakuri ndumva nagerageje kugusubiza nihuse murakoze ndumva rero nta kibazo kindi gisigaye ahubwo yego ndabona havuga afite ashize ateye urutoki reka mbanze mfungure mikoro murakoze ni muhana Imana mubari ntabwo nkiraho mikoro kubera ko ndi ku kazi ntabwo byemerewe kugira ngo twaza amatoni yacu aho ndi ku kazi ariko nagiye mbakurikira murakoze rwose
dusobanurira ibyerekeranye rwose n'igitabo. Nizere ko nk'uko wagiye bivuga kenshi hazagira ibindi biganiro bizakurikira iki ngiki, ariko numvise muvuga ibyerekeranye nyine ko ibyiza biri mu cya gitabo cyangwa se no mu bindi bitabo ari ibya kiliziya. Nkumva kenshi uvuga kiliziya gatolika, iyo urebye kiliziya gatolika mu mateka yayo, aho nta hantu wazasanga wenda nabwo yaragiye isa nkaho wenda ikora amakosa, wenda mu kanya warakomeje kuri Luteri, aho nyine ubona nyine ajya nyine gwa reforme yaje nyine kuba nyine abaporoso nyuma, ariko siba nta bintu byinshi cyane wenda Luteri yavugaga umuntu yasanga byafiteho ukuri, wenda nk'ibintu byitwa gucuruza indulgensiya, imyitwarire y'abasenye n'abapadiri icyo gihe. Ese icyo gihe cyo ntabwo ntiwabona yenda ko hari igihe kiliziya yagezeho ugasanga isa nkaho itakiri umurongo wa Yezu Kristo. Ni akabazo rwose, wenda ukaba wagira ngo nawe yabaye igikoko ahubwo. Ni ikibazo cyiza cyane ariko kinatwumvisha kuki rero kiliziya yageze aho. Ibintu uvuze ni ibintu biri byo cyane. Kuki rero kiliziya yageze aho ngaho? Urabona ingoma y'Abaromani imaze guhirima, sinjya kumenya amateka y'intambara z'abitwa Abahatira, mwarabyize mu mateka y'isi. Noneho abo bapagani baga baturutse hirya no hino ruguru yongeyeho bakaza kwigarurira isi. Icyo gihe Uburayi bwageze ahantu nta buyobozi bundi bwari buriho uretse ubuyobozi bw'abamonaki cyangwa se ubuyobozi bwa kiliziya niyo yonyine yashoboye kuvamo. Twari igihe cyabayeho no kubara ibihe abantu bakaba barabyibagiwe, noneho bakajya gushakira mu bamonaki kuko baragifite inzogera zivuga aho ibihe bigeze, kugeza ubwo bavuga bati tugeze mu buhe mwaka, bikabayobera. Kuko noneho uko rero kiliziya yagiye izamuka burya muri iyi si, uzirinde kugira ubuyobozi buhambaye cyane bukomeye buremereye, kuko bituma nyine wumva nta jwi rindi rishobora kuvuga ikintu kitari cyo utekereza. Byageze ahantu rero kiliziya turabyibuka mu mateka akaba ari isigaye ishyiraho ndetse n'abami n'ibikomangoma n'abami b'abami. Icyo gihe rero yari ifite ubutegetsi bwose. Muri icyo gihe nta nubwo hagiye hajyaho n'abayobozi, nibyo twamubwira tureba twera no mu gihe cyacu, hagiye hajyaho n'abayobozi ba kiliziya ubona ko bisa nkaho badatowe n'Imana. Muribuka ko mu kinyejana cya 10 habayeho igihe n'abagore ubwabo bari barakomeye hari i Roma, abagore b'abamikazi, abagore b'ibikomangoma. Kugeza ubwo hajyaho umupapa w'imyaka 16 ashyizweho mu by'ukuri na nyina n'abandi bagore bari bafite influence. Muribuka igihe habaye igihe cy'abapapa 3 muri izo ntambara. Nibyo nyambwira abantu nti kiliziya itarahirimye muri Moyen Age, muhumure ntabwo izahirima, Kristo azayisanga ihagaze. Habayeho ibihe biteye ubwoba mu bihe byahise bya kiliziya. Muri icyo gihe rero, igihe ufite ubushobozi bwose, kiliziya yari ifite ubutegetsi, yari ifite ububasha, yari ifite ubushobozi, yari ifite n'ingabo, yari ifite na za gereza. Buriya kiliziya yaciye mu bintu byinshi. Niyo mpamvu kenshi ujya kubona ukabona nko muri kiliziya gatolika ukabona abantu bose bahungabanye, ukabona bamwe namwe nkatwe bavuga uti muhumure, buriya bya bintu byambaragasa ngo yakoreye ibintu mu mukungugu, muhumure rwose nuko bimeze ibintu maherezo bibi. Icyo gihe rero niyo mpamvu Kiliziya gukorera Roho Mutagatifu byabaga bimeze bityo. Muri icyo gihe tubona ngo ni igihe cy'umwijima cyo muri Moyen Age n'ibyakurikiyeho. Ni nabwo havutse n'abatagatifu benshi batari muri icyo kintu wenda cy'ubuyobozi bukomeye bwa kiliziya, ariko bagenda bakora bayobowe na Roho Mutagatifu. Niho tuza gusanga abamutagatifu nka Francisco wasize, usanga abatagatifu nka ba Dominico, niho dusanga abatagatifu bari bose muri Moyen Age bari abagore b'intwari cyane, barimo mutagatifu Brigitta wo muri Suwede, barimo mutagatifu Gaterina w'Isieni. Abagore bombi, Brigitta wo muri Suwede yavuye muri Suwede azana amaguru muri pelerinage kugera i Roma, aca mu Bufaransa abwira uwari yavinya ati aho wicaye ntabwo uri papa, ntawagushyizeho. Azira umubwira hari ati nawe ntabwo uri papa. Abantu b'abagore basanzwe ariko bamaze kugaragaraho ubutwari bw'ubutagatifu. Noneho Gaterina w'Isieni utazi kwandika no gusoma, ariko akamenya kwandika, igihe bibaye ngombwa akabona icyo yandikira papa, byarangira kwandika bikazimbangana. Ni ukuvuga ngo rero muri kiliziya habayeho abayobozi, mu by'ukuri ntiwavuga ngo ni kiliziya nka kiliziya,
habayeho abayobozi basa nk'abigira ibigirwamana, kandi ikibabaje ni uko n'uyu munsi nyine ntibashobora kuburamo, kuko niko bigenda. ahari umuntu hanuka urunturuntu, intumwa zari 12, imwe igambanira Yezu, izindi zose ziriruka, noneho izindi ziriruka, noneho ziratorongera. Noneho na Yohani wageze ku musaraba ngo nuko yarazanye n'umuherezabitambo mukuru. Ni ukuvuga ngo niba muri abo ngabo ba mbere uko ari 12 byaragaragaye mu bugambanyi n'ubwoba no kumuhunga, urumva noneho nyine iyo abantu batiyemeje korwa no mutagatifu gikurikiraho. Ariko Imana yo ntabwo iteyana kiliziya yayo. Mu byo rero Luteri yavuze, si nayo wenyine buriya muri kiriya gihe, ubwo sinjya mu kwinjira mu bya Inquisition, hari n'abandi bavugaga wenda bagapfa batari banavuga icyo bagomba kuba cyangwa agacirwa urubanza bikananya. Ariko kiliziya ya Kristo yarakomeje kugeza n'uno munsi turimo tuvuga nyine. Ni nk'uko n'uyu munsi ushobora kubona ko hari ikintu ushobora kuvuga kuri kiliziya y'aha n'aha, ariko akenshi iyo ugiye kubyitondera ujya kubona ari nk'umuyobozi ufite imbaraga zidasanzwe muri icyo gihe, agasa nk'aho ari wowe umurongo iyo kiliziya, kandi buri kera bikazitwira kiliziya yose, kubera ko wa wundi nyine ari wayoboje umurongo wa kiliziya. Ngira ngo ibi ngibi umuntu yabivuga no muri kiliziya zo mu bihugu, ushobora kubona nko mu gihe kinini cy'amateka hari kanaka wari ufite influence ku bandi, akagira ukuntu abitwara, noneho abandi bose kubera inyungu zidasanzwe agaceceka, nako inyungu zinyuranye umuntu agaceceka, cyangwa se umuntu akavuga ati reka murekeje azaba yavuyeho, ariko hagati aho nyine biri gupfa. Mu by'ukuri hakabura abahanuzi bo guhanurira ko ingoma y'Imana izakomeza nyuma y'uwo muntu. Ndumva ari cyo nagusubiza, kandi kirumvikana cyane. Niyo mpamvu burya iyo dusoma misa, guhera kuri papa kugera kuri ngewe umupadiri usanzwe, twese tutangira tuvuga ngo nemereye imbere y'Imana ishobora byose, imbere y'abanyu bavandimwe ko nacumuye rwose mu byo natekereje, mu byo navuze, mu byo nakoze, mu byo niyemeje gutunganya. Ni ukuvuga ngo twese guhera kuri papa kugera ku mupadiri usanzwe twiyemerera ko turi abanyabyaha ku mugaragaro n'imbere y'abantu bose. Iyo ni ikintu cyiza hari cyo muri Kiliziya Gatolika, kuko twemera ko uri kuyobora mu by'ukuri atari twebwe, ahubwo ari Kristo. Icyakora ninjira mu murongo we w'ibyo ashaka, nzaba umutagatifu. Nimbiyobora gusa nkagendera aho ngaho, ubwo nyine nzatagatifuza abandi, ngiye nshobore kuri ubwo butagatifu. Ni nacyo umuntu atakwifuza, kubona wenda hari roho ushobora gukiza, yaba ikajya mu nyenga y'umuriro, byaba biteye agahinda. Ndumva nagushubije. Kiliziya Gatolika, urabona Papa Yohani Pawulo wa II, Papa Pawulo wa VI bagiye bagira umwanya wo gusaba imbabazi mu izina ry'ibyaha byakozwe namwe mu bantu bo muri kiliziya. Ibya nyuma mu mateka ni imbabazi zasabwe kubera ababo muri uburyo bafashe nyine abasanga butaka bo muri uyu mugabane wa Amerika, basaba imbabazi kubera bamwe mu bihaye Imana bagiye bahemukira abana. Ibi ngibi nyine bigezweho kino gihe. Ni ukuvuga ngo twemera ko ahari umuntu hanuka urunturuntu, iyo rutihaye roho mutagatifu ngo akuyobore nyine ukayoborwa n'ikuzo ry'isi, birangira mu by'ukuri ari wowe wigaragaje aho kugira ngo ugaragaze Kristo. Ariko amaherezo nyine amateka y'isi akazagucira urubanza, ntavuze urwo mu ijuru, kuko n'udatinya urubanza rwo muri iyi si nibura yagumye gutinya urubanza rw'Imana. Ndumva nagushubije, murakoze. Murakoze rwose, nanyuzwe rwose, kandi n'utahindutse ngo tuganire twitekerezo rwose. Murakoze. Murakoze cyane. Arabaza tese Papa azasaba imbabazi kuri abana bishwe muri Canada. Papa yamaze no kubikora, ahubwo ikibazo kuri ibintu bya hano muri Canada ni complexe. Biriya twabishyira mu murongo, reka buriya ni byinshi. Nkatwe abirabura dushaka twanayibona mu murongo wacu abirabura. Mu kinyejana cya 15 bari bakibaza niba umwirabura agira roho kandi batagira roho. Muribuka controversy yabereye yitwa Cordoue, aho bibazaga niba umusangwa butaka muri bino bihugu ari umuntu nkabo cyangwa niba atari umuntu, niba agira roho cyangwa niba atagira roho. None icyo byatumye rero muri iyo mahane, muri ibyo bibazo byibibazaga,
ni ibintu niyo umuntu wenda atacira urubanza amateka uhereye mu gihe cyacu, ubwo nuko babyumvaga nyine icyo gihe. bagendaga daboro ku ihame ripfuye bakavuga bati Adamu na Eva baremwe n'Imana ari abazungu. ubwabyo ya afirmation irapfuye kuko ntabwo bari abazungu. Bati niba bari abazungu se abirabura n'ab'umutuku n'ab'imihondo bakomoka he? Bati buriya abo ntabwo ari abantu cyangwa se n'abantu badiminiwe cyangwa kikaba ikibazo cya teolojiya kandi ntaho bihuriye. Uvuga ngo gufata iyo ufashe Bibiliya ku buryo literari ukayifata uburyo yanditse uvuga uko yanditse nk'uko niko byagenze, akenshi iyo nuko nyine abantu barangiza, akenshi barangiza nyine babyenterprete nabi. Alors nuvuga ngo ibi ngibi bya hano twagombye no kubirebera mu murongo mugari utari uwa kiliziya gusa, ahubwo uwashyizeho iteka. Nicyo kintu muri iyi si buri wese ahunga icyaha akakiha ku wundi kandi ukakiha ku munyantege nke. Uwashyizeho iteka ryo gushyiraho izo pansiyo bitangwa n'izo gusiviriza izo nasiyo za mbere, kubakura mu mico yabo ya gipagani bakabazana mu muco wa kizungu. Mu by'ukuri ibyo nibyo bakoreye n'abandi bose. Colonization nicyo ngicyo, teretenge nicyo ngicyo, wabidevelopa akabigira birebire. Uwashyizeho iryo teka ni umwami cyangwa se umwamikazi w'Ubwongereza, ari nawe nyine uyobora Canada. Kuki rero bashinja kiliziya ntibashinje ubutegetsi bwashyizeho iryo teka? Iryo teka nyine ryatumye nyine ibyo byose bigerwaho. Ni ukubera ko ufite ubwo bubasha ni wa wundi, ntabwo ashobora kwishinja ubwe, agomba no kubona undi yegekaho, kuko izo pansiyona zabaga zaremwe na leta, zigahembwa na leta, abazikoramo bagahembwa na leta, bagatungwa nayo. Bagomye no kuvuga batari ko noneho na leta nka leta niyicare hamwe ibi ikintu yatekereza. Ntabwo bigarukira aho ngaho, kuko ngira ngo zira première nation abantu tubikurikirana hafi kare uko ibintu bimeze, uravuga uti abantu ikintu babuze. Ibyo nibyo mu bihugu byinshi ntabwo bigeze bagira umwanya wo kumvwa mu bikomere byabo ngo babisohokemo. Ikintu Canada ikora n'ibindi bihugu bifite ni ukuvuga ngo bari abantu icyo bakeneye, reka tubahe amafaranga baceceke. Murashaka tubahe ibi n'ibi nimubifate. Murashaka ko mugenda muri bisi ntacyo mwishyuye, mukivuriza ubuntu, mukigira ubuntu, mukajya byose mukabikora, tukabongeraho n'amafaranga, reka tubibahe ariko muceceke. No, icyo bashaka si ibintu. Icyo bashaka ni ukumvwa nk'abantu, bagaha agaciro nk'abantu. Ibyo ni ibintu biri ahantu henshi. Ushobora kuvuga ngo ngiye kugucecekesha nguha ibintu, ntabwo umuntu akeneye ibintu. Icyo akeneye ni ukuvuga ngo mumfate nk'umuntu, birampagije, nyine ndashobora kubaho nk'umuntu wigenga. Ibyo byose rero ni ya mibare y'igikoko nyine twavugaga mu kanya. Ni ukuvuga ngo hari igihe abantu bahuga ukuri bigatuma n'abandi benshi babigwamo, kandi amaherezo ukuri ntigupfa. Igihe kiragera kukongera kukazuka. Nibyo umuhanga w'umufilozofi yavuze w'umufaransa, aravuga ngo umubiri urapfa ariko roho ntipfa. Niba roho idapfa rero irongera ikirema nk'undi mubiri, ikongera igatangira. Ibyo ngibyo ni ibintu bikomeye cyangwa ngo ukuri iyo roho igendana nako. Naho wakwica umubiri, hazaboneka uburyo ya roho izongera n'ubundi kongera gukomeza kuri kwa kuri, kugeza igihe kuzagera aho kumvikana. Ibyo rero umuntu abibwira abagomba kubyumva, ariko uzi neza ko ikibazo gihari ntabwo ari ikibazo cy'ibintu, kuko ari icy'ibintu première nation hano muri Canada, ahubwo bafite n'ibyo gupfusha ubusa. Niyo mpamvu nyine bajya muri drogue, bakajya muri prostitution, ariko ntabwo bigeze bumvwa nk'abantu ngo bahabwe icyubahiro nk'abantu. Numva ari icyo nasubize umuvandimwe wari ukibajije. Yego, ushobora byose rero nabaho umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.